iyi kandi nayo dore jari rurangiza. Iyi ni telefone yitwa Tesla Pyphone. Iyi telefone ni y'umuherwe Elon Musk. Akaba umusenio Tiona, akaba n'umuterankunga w'umushinga wa Pi Network. Turabasuhuje bakunze ba uburyo YouTube channel. Mwe mwese mufunguye iyi video mutarakura subscribe, turabasaba gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibagereraho ku gihe. Dore uburyo Pi zacu zigiye kwibwa kandi batadukoze mu mifuka. Pi twafunikiye igihe cyose twagiye duta turi gukora mining, dore zigiye gutwarwa kandi ntawe twahaye ama passphrase yacu. Ubwo mugiye kwibaza ngo zizibwa zite? Ese ubundi telefone ya Tesla Pi ni iki izakoreshwa izindi telefone dusanganywe zitabasha gukora? Iyi telefone igiye kutwibira Pi tuzayibonamo izihe nyungu? Ubundi umuhanga mu kukwiba si wa wundi uzaza akagukora mu mufuka gusa? Oya, reka twibuke ibi bintu. Uyu muherwe Elon Musk numwe mu bafatanyabikorwa b'umushinga wa Pi Network. Ibi byo turabyemeranyaho cyane kuko ariko bimeze. None Elon Musk ashyize hanze cyangwa akoze telefone ayise Tesla Pyphone, arangije ashyiraho ko izagurishwa mu mapayi kandi ikazaba iri kugura pai ziri hejuru cyangwa se pai nyinshi. Ashyiraho kandi ko iyi Tesla ariyo telefone izaba ihenze cyane kurusha izindi telefone zose twamenye hano kuri iyi si. Nyuma y'ibi agapira ngo barakadutereye abari twe dushyiraho agaciro ka pai. Muri make ngo nitwemeze niba pai imwe izangana n'ibihumbi 314 by'amadolari. Barongera ngo twe abapai abapioneers turasabwa kugura cyane izi telefone za Tesla Pi ku bwinshi, niko turaba turi guhereza pai zacu agaciro ko hejuru. Ibingibi birashoboka ahangaha nibyo kuko pai iraba iri gukoreshwa cyane kandi iri kugura ibintu bihenze. Ariko se aha hantu mureke tuhumve kimwe. Nubwo pai iragurishwa telefone ihenze ku isi, birumvikana ko pai irabifite agaciro gakomeye cyane. Ariko se nanone muri kumva aha tutagiye kwibwa za pai twavunikiye tumayininga? Tekereza iyi telefone ije iri kugurishwa, ni urugero, ije iri kugurishwa nibura pai 5 kandi wowe ukaba ufite pai 10 kuri wallet yawe. Birumvikana ko nuguri iyi telefone uzasigarana pai 5 kuri wallet yawe. Ese ubundi bwo uzabuhaye pai zawe agaciro zikwiye? None se niba koko pai imwe izangana n'ibihumbi 314 by'amadolari, ukaba ufashe pai zawe 5 ukazigura telefone, harya izi zindi 5 aho zigiye urahazi? Izi pai uguze telefone aho uzohereje urahazi? Ibuka ko nyiri iyi telefone uguze ari umwe mu bafatanyabikorwa ba Pi Network.
bivuze ngo za payi tuzaba tuguze telefone barimo barazisubiza, twebwe tuzasigariraho. Ejo bahindukire bashyireho agaciro ka payi nk'uko biteganywa, bavuge bati payi imwe ihagaze 314 by'idolari. Usange payi wari ufite waziguzemo telefone yabo ya tesira. Iyi telefone uzabona umuntu wayigurisha kugira ngo wongere ugire payi wari ufite. Uzabona umuntu uzaha iyi telefone iri hejuru y'izindi telefone zose twamenye ayikugurire kugira ngo wenda amafaranga guhaye abe ahwanye n'agaciro k'amapayi watanze. Aha hantu mureke tuhumve neza. Aha baraba batwibye kandi bitabasabye kudukora mu mifuka. Payi zacu turazibahereza ku neza nta n'umutima mubi, kuko turaba tuguzemo amatelefone. Erega si na telefone gusa, ahubwo ni ibintu byose bigiye kujya ku isoko, maze twe dushishikarizwe kubigura dukoresheje payi twamayininze. Nitubyihutamo turimo kubigura, payi zacu ziri kuva muri twe Abanyafurika tukazisubiza iyo zaturutse. Ariko kandi nje ahangaha ntawe ndimo kubuza kuzajya ku isoko kugura ibyo ashaka akoresheje payi ze yamayininze. Oya, nta muntu mbujije kujya ku isoko ngagure icyo ashaka akoresheje payi ze. Ariko dushyiremo logique turebe kure. Muretse tukihangana tugategereza ko nibura Dr. Nicolas atangaza agaciro ka payi, ahangaha twakunda tukabona kugura ibyo dushaka byose kandi tukagira no kucyo dushaka, ariko tudaspendinze payi zacu tugura iyi telefone cyangwa se n'imodoka wenda se. Dore impamvu iyi tesirafone cyangwa aya mamodoka tugiye gutumiza ari zimwe mu nzira zo kutwibira payi. Njye niko mbibona, nuko n'ubundi Dr. Kukaris Nicolas hamwe na ko watimuye bagomba kuzatangaza agaciro ka payi. Uyu mushinga bawukoze bawitondeye, bivuze ngo n'ubundi bazatangaza agaciro ka payi. Ibi turimo kwihutira ngo dufate payi zacu tuziguremo tesirafone, nibwo tuzaba turi guhesha agaciro ka payi zacu. Siko bimeze, ahubwo turazibwe agaciro ka payi kazatangazwa na Dr. Nicolas. Aha turongera tubibutse ko ntawe twigeze tubuza kujya ku masoko ngakoreshe payi ze. Oya, ahubwo turavuga ko twabanza gutegereza nibura bagatangaza agaciro ka payi mbere yo kujya kuzitanga tutaramenya agaciro payi ihagaze. Abazungu baturusha ubwenge cyane, araje akore telefone wenda zimuhagarare miliyoni 10 z'idolari. Kwe niturangiza dufate payi zacu tuzimurundeho ngo turi kugura ya matelefone yakoze, uzasanga za miliyoni 10 z'idolari yakoresheje ari gukora aya matelefone, tuvuge nizo yashoyemo,
azazikuba nibura nk'inshuro ijana. Noneho twe dusubira inyuma kumugurira za payi twamuhaye ari kuduhereza telefone. Ibaze uyu munsi miliyoni 35 zikora mining ya payi network, wenda 30 ni abanyafurika. Twese dufate buri mu pionazi wese atanze payize 5 ari kugura telefone, nawe wumve mu gihe payi imwe nihagarara amadolari 314 amafaranga tuzaba twahaye Elon Musk. Payi zabo tayari bazisubije. Hari umwe mu bapioniyazi nabonye muri groupe atanga igitekerezo, yaravuga ngo njyewe ntegereje ko nibura bashyiraho agaciro ka payi ibaye ihagaze 314 by'idolari nk'uko bivugwa, abazosohoka mu gihugu tuzoba benshi. Ibi bintu yavuze sibyo, ibi njyewe simbishyigikiye. Ntabwo turi gukora mining ngo hato nihabwe agaciro duhite dusohoka mu bihugu tuvukamo, oya. Ahubwo ni wa mwanya wo guhuza amaboko n'imbaraga tukazamura umugabane wacu wa Afurika muri rusange. Twebwe abakora mining duherereye ku mugabane wa Afurika, aba bazungu badutwaye amabuye y'agaciro abahindurira imigabane yabo iba neza baba bakire bababaherwe. Natwe nimureke tubatware payi, izi payi nibaze agaciro zizazahura umugabane wacu wa Afurika. Ntibatwibe mu bwenge ngo tuzibasubize baduhereze telefone. Ibaze nawe iyi telefone baguhaye ikintu igiye guhindura ku buzima bwawe. Ese iyi telefone nibayiguha, wenda tuvuge wari ufite moto yawe, nibaguha iyi telefone ubwo nibwo uzabuhaye za payi zawe agaciro uzabuguza imodoka. Iyi telefone bazaguha izagukuraho uri uyu munsi ikugeze aho wakabaye uzagira mu gihe payi yahawe agaciro. Ibi mumfashe tubitekerezeho neza. Niba warakoze mining ya payi network, komera kuri payi zawe, dutegereze twitonze icyo Dr. Nicolas azatangaza ku munota wa nyuma. Payi network irubakitse, ibi babikoze bazi neza n'igiciro bagomba kuzayitangazaho. Twikihuta dutegereze icyo bazadutangariza. Please nyamuneka niba hari icyo iki kiganiro kigusigiye, wihangane ukore subscribe kuri iyi channel ya Uburyo TV. Wakora na share ku nshuti zawe zikagira ibyo zivaniramo. Like na comment nabyo biremewe. Ibi ngibi nubikora uraba udufashije cyane, uraba utanze inkunga yawe kugira ngo natwe turusheho gushaka andi makuru avuga kuri uyu mushinga wa Pay Network akugerereho ku gihe. Murakoze, ibiganiro byacu nakagaruka kuri Uburyo TV. Kongera kubashishikariza cyangwa se kubibutsa, niba ufite payi zawe waba waratangiye kumayininga igitangirwa kumayiningwa, waba utangiye ejo payi zawe wizisesagura, dutegereze bazihe agaciro. Murakoze, Imana ibarinde.